twagira ngo mutagire mutwibwira munatubwira inshinga rufite hano kuri iri soko twasanze nitwa Kamonyi Martini nkaba ndi umuyobozi inshingo bikorwa wa Kamonyi Market Company Ltd ikorera hano bishenye mu karere ka Kamonyi iyo company se ikora iki ishinzwe iki se yatangiye imirimo yayo ryari muri make ni company y'ubucuruzi ariko ibyo ducuruza ni imyanya y'ubucuruzi nuko kuvuga ko dufite amazu dukodesha hano abacuruzi bashaka gucuruza mu maduka bakaba batugana bagafata imiryango bashobora gucururizamo abakora restora abakora kenkayeri ndetse hari n'inganda ntoya za kawunga nuko kuvuga ngo tubakodesha ibyo byumba icya kabiri dukodesha imyanya yo gucuruza mu isoko rusange muri bubone hari ya hepfo igera ku 1200 nibyo navuga ko twe dukora hangaha dushinzwe muri company yacu no mushinga wose wa company yitwa Kamonyi Market Company Ltd iyo company yacu ikaba ari company y'ishoramari ryigenga nta leta irimo abaturage twishyize hamwe kugira ngo dukore uyu mushinga uko rero uyu mushinga uteye umushinga w'ibanze ni iri soko mubona hangaha iri ryarubatswe impamvu twahereye kuri iri soko ni ukugira ngo dufashe abaturarwanda bafite amikoro makeya bajye I Kigali bakajya bafata ibintu ku gataro bakagirira ibibazo n'abantu b'umutekano ariko urumva mu gihe bafite isoko hafi yaho batuye yaho bakorera yaho bahinga biba byoroshye kuzana imyaka yabo cyangwa umusaruro wabo cyangwa se amatungo yabo bashaka kugurisha bakabazibizana hafi batagiye mu mujyi wa Kigali iri soko rero twubatse rya kijyambere rifite imyanya igera ku 1200 nuko kuvuga ko abantu 1200 buri munsi bashobora gukorera hangaha nta mbogamizi noneho uyu mushinga ufite feze nyinshi iyi ari faze ya mbere faze ya kabiri akaba ari gare iki gice ubona hangaha niyo gare yabishenye duteganya iyi gare rero ikaba irimo ibice bibiri hari igice cya mbere cy'imodoka ziva mu ntara y'amajyepfo cyangwa zinyura mu ntara y'amajyepfo nk'iziva I Karongi nini ni ntara y'iburengerazuba ariko urumva ko iyo zigeze muhanga zinjira muri uyu muhanda principal z'igi Kigali nubwo uko duteganya nuko izo modoka zaza zikagarukira hano zagarukira hano abagenzi bashaka kujya I Kigali bakajya muri iki gice cya kabiri noneho muri iki gice cya kabiri hakaba harimo imodoka amabisi manini abajyana ujya I Nyamirambo ujya I Gikondo ujya Remera ni ukuvuga aho ariho hose agafatira indi modoka ahangaha imujyana aho atuye nka kuriya nyine iriya gare y'icyitegererezo ya Nyanza ikora ubu ngubu noneho hano haruguru ko turateganya gare ifite nivo ebyiri iyi nivo yo hejuru urumva hano hasi izaba nk'aho ari imodoka zirara nka parikingi y'imodoka zitari zagenda hano rero akaba ari imodoka zirindiriye kugenda uko imwe iva ahangaha igenda nuko indi imanuka ikaza nahangaha nuko uko igenda indi ikamanuka ikaza ku buryo buri gihe nta mugenzi waba uri imodoka kuko ziba zihari zirindiriye abagenzi bajya imihanda yose yo mu Rwanda iruhande y'uyu mushinga rero wa gare hari undi dutekanye hano ni kawoshi ni ukuvuga ngo ya modoka yazanye abagenzi ikeneye gukora isuku ihita iza ahangaha muri kawoshi bakayisukura barangiza kuyisukura ikajya muri parikingi irindiye kugenda ni umushinga wa gatatu umushinga wa kane ni petrol station ni ukuvuga ngo iyi petrol station imodoka yose yaba ikeneye kunywa karibira iza hano ikanywa
noneho ikabona gukomeza none uno mushinga wa kane umushinga wa gatanu ni yingi yindi warehouse ni zaba ari ikidepo kinini aho kugira ngo abanyarwanda bajye bagira ikibazo cyo kujya guhahira ibiribwa muri ibi bihugu bidukikije n'ibibazo namwe muzi bahura nabyo company izagenda ibigura muri guru ibizane ibidepa hanga umuturage rero aho kugira ngo ajye kugira ikibazo Uganda agira ibazo kibazo Kongo akabifatira hangaha akabijyana mu ntara zose no mutu no muturere twose bakajya kudandaza ubu ni umushinga urumva wa gatanu umushinga wa gatandatu ni ruguriri kuko hano ubuso dufite ni hegitari 5 ubwo ngo rero hano haruguru turateganya abantu bajye baruhukira aga hoteli birimo aho abantu bashobora kurara aho abantu bashobora gufata ibifungurwa naho bashobora kuruhukira uno mujinga wa gatandatu muri imishinga yacu wa nyuma rwa karindwi ni iki kizubona hanga kizaba hariya imbere y'isoko iyi ngiyi ni shopping mall no kuvuga ngo rero nka societe za assurance ziriya za societe za banki biriya bafite ibikorwa bifatika kandi bishaka ahantu hasukuye hatari kimwe naha ngatu duteganyiriza abaturage bo bazaza binjira mu hangaha nubwo bango rero uyu mushinga ukubona gutya azaba ari umushinga wuzuye ku buryo umuntu utuye muri aka gace ukorera muri aka gace impamvu yamukura ahangaha nuko inko kujya gusutura inshuti Kigali cyangwa ahandi ariko ibindi byose bizaba birahangaha ni umushinga rero wingira akamaro cyane ku banyarwanda n'abaturarwanda n'igihugu kubera ko igihugu kirakuramo imisoro abaturage barabona aho gukorera kuko ahangaha urumva imyanya y'imirimo yose iragera ku 5000 no kuvuga ubaza abacuruzi ubaza abafasha gucuruza ubaze abatwara imizigo ubaze abakora transport urumva ko n'abantu benshi umushinga nk'iyi rero niyo mishinga y'iterambere rirambye rigirira akamaro abashoye mu imari ndetse n'abaturarwanda bose n'undi wese washaka kugira ngo aze ashyiremo ashore mu imari ye yunguke birumvikana uwo umushinga gurubara urimo ibyiciro birindwi uwo mugeze ku cyiciro cya kangahe ubu hari icyiciro tugeze ku cya kabiri ku cya kabiri kubera impamvu iri soko twaryubatse tugira ngo rizajya rikora buri munsi ariko kubera imiterere y'icyaro itameze kimwe n'imiterere y'umujyi hano abaturage bafite umunsi barimo isoko hano n'ahandi no muri indi mirenge ugasanga rero kubahuza rimwe buri munsi hano biragoranye ariko bizaza kubera imiturire y'ahangaha iragenda yiyongera ku buryo hano ni hamaze guturwa cyane ni igare imaze kuba operationnelle no kuvuga ngo icyo gihe bizikora bizaba nka Nyabugogo n'ahantu hazajya hakora buri munsi birumvikana hanyuma rero ubwo mugeze ikicyo cya kabiri cyangwa rero muri gukora iki kugira ngo nabyo byihutishe bive mu kayira nko kumushinga mwa mwabuteganyije ibyo dukora ni ugusaba kandi usaba ntabwo yiha dusaba inzego za leta kugira ngo zitwunganire muri uyu mushinga kuko na leta ibifite mu nyungu abaturage bafite mu nyungu no kuvuga ko nta umushinga nk'uyu nta utawushyigikira ariko hari za process baba bagomba kujyamo kugira ngo batwemerere nibyo turindiriye ariko namwe nk'abanyamakuru tubavuga ko muri ubutegetsi bwa kane namwe tubasaba ubuvugizi kugira ngo uyu mushinga umenyekane ntiwibagirwane ahubwo wihutishwe kugira ngo ujye mu bikorwa ubu ni maze kingana iki n'umushinga utangiye maze imyaka 7 ukabungeze ku kicyo cya kabiri umuntu yaba ko mwatinze ntabwo ari twe dutinda iyo ushora imari ntabwo upfa gushyiramo amafaranga gusa mu nyubako kandi zidakoreshwa nk'iri soko dushyiramo amafaranga twari tuzi ko rizakora buri munsi nk'ay'i Kigali ariko kugeza ubu ngubu rikora iminsi 2 mu cyumweru ntabwo rero wavuga ngo mu gihe hano hatari hano huzura hatari hagaruza nibura n'igice cyaba washyizemo biba bigoye kugira ngo wongereho ikindi cyiciro
ariko ikiciro cya gari impamvu cyo twakihutishije nuko gari baye ahangaha yaba igisubizo kuri ibi yindi mishinga yose dufite witwa Mirenge Martin hanyuma hano ukora ni hehe mu isoko rya bishenge wa akano kazi ukuruka amaze bigiye kingana iki amaze migiye gitoye watangiye gute tubwire uburyo ubucuruzi bwawe butangiye se ni ku mafaranga watangiye cyangwa n'ubundi buryo bakoresha kugira ngo ugeze ahangaha mu buryo nakoresheje nakoraga kazi k'ubukarane hanyuma nza kubona kuko kubera ko nari menyereye ibintu byo gucuruza ndavuga nekanangire ndebe kuko byakunda saba mu isoko rero kugira ngo bamano ncururiza hanyuma barabinyemereye rero na ngamba abangeze kuri ubu ngibi n'ibyo ndi gucuruza watangije amafaranga niki eh watangije amafaranga niki utangira ubucuruzi bwanjye ndi 1500 1500 yaraya wewe wasigana cyangwa yakugurisha eh nayo nakoreye umuntu uza mu kazi nakora ubu ngugeze ko kuranga ugeranyije ngeranyije se uno kuvuga yo mfite se yatungo wa ugeranyije ibikorwa baze ko kujya ku mafaranga baze gukorera hano kira je ba yubitse nayo ni mu bikorwa ufite ni ibicuruzwa byose kwagaza mu mafaranga imiliyoni nta bandi bantu bagufasha kugira ngo ugire kwiye kuko ni ukubaye gasanye bwita cyangwa abantu bagufashije kugira ngo yagere nagiye kuguza muri sabo yaragujije uro ni iki wishimira imize inama waha abagenzi bawe mwakoraga mu karani iyo nawe babasha kwiremera biteza imbere be gukomeza kuvunika kandi bafite ubundi byo wakora ibintu byose ni ukubigenzura ukareba icyo washobora gukora kuko buri muntu wese aba afite impano ye n'ushobora gucuruza bikamunanira cyangwa se agakomeza agakora ibyo ngibyo cyangwa se agakora n'ibindi kuko hari n'abo twakoranaga bakora ibindi abantu bashoferi abandi n'abamotari niki buri muntu wese aba afite impano ye si ukuvuga ahubwo ni ukuvuga ngo noneho wasaba wari usanzwe ari umukarane yajya abika akizigama agakorera menshi akarya makeya noneho akazakora igikorwa yumva afite impano yacyo ibi byose tubona byose ni ibyawe ni ibiki n'ibikeye ucuza ni ibiki n'ibirozi ibishyimbo amasaka amashaza ubunyobwa n'ingano na soya mbese ni ikintu bituribwa byose harya wavuze ko maze ikintu aricyo utagiye kubikora umwaka cyangwa n'amezi umwaka ni ndumva ari hafi imyaka ine hari ikintu uraguramo yenda avuga uti maze kuguramo nk'imodoka cyangwa moto cyangwa igare cyangwa inzu umaze kugeramo ni nk'ibintu umaze kugira ni ikibanza navuga yakoze ni ikibanza hanyuma rero ni iki usaba rero leta cyangwa ufata abafatanyabikorwa bawe kugira ngo ukomeze utere imbere kurusha uko uri kugeza uyu munsi ubundi icyo umuntu asaba leta icya mbere ni uko batugabanyiriza imisoro kuko imisoro niyo ituzengereza cyane icya kabiri bakadutera inkunga urabona muri ibihe bya covid umuntu yaraza agakirwa yicaye agataha nta kintu na kimwe ubu rero niyo bitagenda gutya wenda haba hari ibindi byiyongereye ubuyobozi bw'isoko se bwo bushimira iki ko bwagufasha bwa guhana no gukorera ubuyobozi bw'isoko nta kibazo dufitanye dukorana neza bakatugira inama abo bana nyine tugize nabo bakakugira inama bakavuga bati kora gutyo kugira ngo witeze imbere harya amazina ngo ni yitwa Mirenge Marite ufite umugore n'abana ndabavu abana bangahe abana umunani nakoze cyane twagira ngo mutajyemo twibwira munatubwire n'ibikorwa mukorera aha ngaha tubasanze nitwa Uwimpundu Diane ndi umudozi w'imyenda uyu murimo ukora waba umaze igihe kingana iki uyu murimo nkora nawe utangiye muri 2016 maze n'imyaka igera ku 5 ni ibintu wari warize akavuga ati kamishyire mu bikorwa cyangwa se ni uburyo washatse kugira ngo ubashe guhanga umurimo nabikoze nshaka guhanga umurimo nyuma y'ubushomeri nari mazemo iminsi kuko nari nararangije university muri 2013 mba umushomeri maze kuba umushomeri nshaka umwuga nakwisangamo nisanga muri kutire mpitangira igitekerezo cyo kubijyamo mbyiga nk'umwaka umwe mba ndangiye akazi turabona atere yawe irimo ibikoresho byinshi irimo n'abakozi benshi si ubwo igishoro niba atari ibanga cyo gutangira gikuye hehe kirangagira igishoro urebye ni umugabo waneye inkunga umugabo wanjye yabonye maze kubijyamo neza abonye mbikunze
gushaka credit tutangira gutyo. Mwatangije isho kimwe iki? Nka miliyoni ebyiri. Ubugeranyije nuko mutangira umaze kugeza ku gicoro ki mutungo ufite uranga ari ki ukesha uyu mushinga wawe. Uyu mushinga wagiye wagupfa ubugeza wa kuri miliyoni eshatu n'igice. Hanyuma rero tuba dufite abakozi abakozi bawe ni icyo wishimira ko baba bamaze kubagezaho cyangwa se n'abanyeshuri bigisha. Mbafitemo n'abanyeshuri biga amezi atatu cyangwa atandatu. Iyo bamaze kwiga baragenda nabo bakajya kwikorera cyangwa bakagumamo bagakomeza bamfasha akazi karimo imbere. Ariko harimo n'abakora buri munsi nabo bashobora kuba batunga imiryango yabo kuko harimo abubatse. Hanyuma ukorera mbehehe ukora ibicuruzwa iki? Aha nkorera ni ku isoko rya Bishenyi riherereye mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Ni Bishenyi ku isoko. Nkora ibijyanye no kudoda imyenda y'amoko atandukanye. Urugero tudoda amakanzu y'abo mama, tukadoda amakoti n'amapantaro bisa by'abagabo, tukadoda amayinifomo. Mu by'ukuri tudoda imyenda igiye itandukanye yose, nta mwenda tujya dusubiza inyuma. Tubikoranye kaminuza narayirangije kwihangira imirimo. Ese ugira inama ki bagenzi bayenda bashobora kuba barangiza amasomo nka bene babashe kubona uburyo bwo kubona akazi? Abo ngo mbagira inama ko nabo bashobora kwihera ku kantu gato bakiteza imbere nkurikije uko nanjye nabigenje. Hanyuma binose ko cyangwa hano mukorera mu isoko hari n'ibikorwa batuye ko biteganya ko byahajya, ni izihe mbogamizi muhura nazo mukaba mwifuza ko wenda ajya leta yabafasha cyangwa se n'abandi bantu bafasha nko kugira ngo murusheho gukora neza akazi kanyu? Wenda ngewe nk'icyifuzo cyanjye ni uko isoko ryajya rikaremwa buri munsi kurema ku wa gatatu no ku cyumweru. Icyo gihe nibwo dushobora kuba twabona abakiriya bafatika, ariko mu mibyizi ntabwo baba baza neza. Ariko tukifuza ngo isoko riremye buri munsi byarushaho kugenda neza. Abakozi rero twagushimiye. Mwatwitse uburyo mwatangiye umushinga w'igikorwa mumaze kugeraho mugeze kuri fazi ya kabiri. Ese kuri icyo utihuta mube mwayigize ku cyiciro mwifuza cya kabiri nk'uko mwabidusobanuriye? Mu gutangira uyu mushinga twagendeye cyane cyane ku mpanuro za nyakubahwa Perezida wa Repubulika usaba Abanyarwanda ko twihangira imirimo, aho kugira ngo dutege amaso Leta gusa kandi Leta idashobora gukoresha Abanyarwanda bose. Rero twe nk'abashoramari twashatse kureba umushinga wadufasha gutera imbere ariko ukanafasha n'Abanyarwanda benshi n'abaturarwanda benshi cyangwa n'abakomoka mu bihugu bidukikije muri ubwo bucuruzi. Niyo mpamvu muri 2016 twatangiye kubaka faze ya mbere y'uyu mushinga ari wo soko. Iryo soko hashize umwaka umwe riba rirarangiye, ariko tuza kugira ikibazo cy'ubwitabire. Ntabwo twabonye abaturage baryitabira nk'uko twabyifuzaga kubera ko bafite andi masoko mu yindi mirenge barema ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, gutyo gutyo. Noneho icyatumye tubona rinatangira ni uko hari isoko ryaremaga ahantu hadakwiye hariya mu nkoto, Leta yadufashije kuzana hano ariko inafasha n'abaturage kuko bacururizaga hanze bakanyagirwa mu kajagari, ariko hano urabona ko bameze neza. Iryo ni ryo ku wa gatatu. Hari n'iryo ku cyumweru nk'uyu munsi niryo ryabaga hariya Kamuhanda, naho wabonaga ko hari ahantu hafi y'umuhanda. Ugasanga rero n'abaturage barigana kenshi bagira impanuka n'ikibazo cy'isuku nkeya naryo baribyimuriye hano. Niyo minsi ibiri ubu ngubu dufite amasoko twavuga ko tugenderaho. Iminsi ibiri kuri irindwi rero ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye kuko iyo washoye imari uba ushaka ko buri gihe ibyara umusaruro, kandi ntabwo washora imari ugakora ibikorwa bingana gutya utegereye banki. Birumvikana ko dufite umwenda wa banki naho tuba dukeneye kwishyura nk'uko twawusezeranyije na banki. Ariko rero kubera ko ibintu bitagenda nk'uko tubiteganya, ugasanga rero hazamo ibyo bibazo byo kutabona amikoro ahagije
ngo tube twakora n'izindi phase duteganya mu buryo bwihuse kugwanya umwumva kugira ngo umushinga ubanze gukora neza ruko isoko ryareba buri munsi kugira ngo mashe kubona amafaranga menshi cyangwa se arimo ibikorwa bindi muteganya kuba mwashobora no kugira amafaranga yongere mubashe kugera ku ntego mwiyemeje birumvikana nuko isoko ryarema buri munsi ariko kugira ngo rireme buri munsi hari ibindi byafasha kugira ngo iyo minsi igibona bakiriye niyo mpamvu turi muri phase ya kabiri urabona ko turangije gare nuko uvuga ngo iriya gare ni itangira gukoreshwa nuko uvuga ngo hazaba hari urujya n'uruza hano nkuko mubibona Nyabugogo cyangwa Inyanza ya Kicukiro hariya noneho kubera urwo rujya n'uruza abavamo n'abajyamo bazaba bakenera guhaha nuko uvuga ngo rero icyo gihe abaturage abacuruzi bazaza bacuruze buri munsi kuko bazaba bafite abaguzi ba buri munsi umushinga wacu Kamonyi Market ukorera mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari kanyagacyamo akagari ka Kamuganza umudugudu wa Nyagacyamo ubundi hujwe n'abantu bangaye mwakitekereza mwagize muri abantu banga niki ese mwatangije imari ingariye igitekerezo twakigize harimo abanyarwanda batuye mu Rwanda bake ariko harimo nabandi bavandimwe b'abanyarwanda baba muri diaspora mu Busuwisi nibo twafatanyije dutangiza uyu mushinga turi hafi abantu 20 ariko twagiye dushaka nabandi ku buryo hari nabandi baturage bagiye bashyiramo udufaranga duke duke ariko kubera ko batunguka vuba nkuko babishakaga abenshi bagashaka ko tubasubiza amafaranga bashyizemo kugira ngo barebe niba hari bayashora hunguka vuba uko babyifuza umureta se urabona icyo muri kwisaba kihutirwa kugira ngo mushobore gukomeza uko mwabyifuje ni ikihe kihutirwa mushaka kugira ngo icyo icyo dusaba leta ne kandi twaranabisabye nuko bikiri muri process kandi na leta arabyumvise neza kuko igomba gushyigikira abashoramari kuko abashoramari niyo nkingi y'iterambere rirambye iyo nta bashoramari mu bihugu byari byose ntibishobora gutera imbere kuko leta ntabwo ifite inshingano zo gucuruza ahubwo ifite inshingano zo guteza imbere abaturage bishakira imirimo nabo ikayibashyigikira ikaborohereza icyo dushaka rero twebwe twifuza nuko nk'uyu munsi kugira ngo uyu mishinga yose itere imbere tubashe kuyikora nk'uko twayiteganyije nuko leta yakwemera yatwemerera gare y'amajyepfo ikaba iyo gare y'amajyepfo ikaba iri hano ku buryo imodoka zose zijya muri uyu muhanda aho zaturuka aho ari hose ariko zinyura muri uyu muhanda uri imbere yacu z'igi Kigali zagarukira hano noneho izi Kigali nazo zikaza gufata abantu hano zikabajyana aho batuye uko kugira ngo zibajyane Nyabugogo bituma haba naho ikibazo cy'uko imodoka zitagenda nk'uko bikwiye n'abantu n'akajagari k'abantu ugasanga umujyi ntabwo uhumeka ariko batwemereye ko imodoka zahaza ziva mu majyepfo zifata uyu muhanda w'amajyepfo zigarukira hano izindi zikava hano zijya Nyamirambo Irembe Kicukiro n'ahandi ariho hose icyo gihe nka Nyabugogo yahumeka na cya kibazo cy'imyuzure kibayo leta ikabira gikemuye ni ukuvuga ngo ni mu nyungu za twese kugira ngo iyi gare ibe yakora noneho abaturage babone ikibatunga na leta nayo ibone imisoro umushinga wanyu umaze imyaka 7 mugeze kuri fazi ya kabiri iyo fazi izo fazi cyane sigaye mugiranyije mwumva hasigaye nk'imyaka 2 muzirangije musaro ugeze ku kigero cy'100% nk'ubwiza ukuri ubu ngubu byatugora kuvuga ngo twajya mu wundi mushinga wa gatatu iyi ngiyi ibiri kuko ariyo mishinga y'ibanze igihe ingiyi itari yaba operationnel ngo ikore byatugora gushora amafaranga mu yindi mishinga ni ukuvuga ngo ni amafaranga uba ugiye akaba aryamye hariya kandi umucuruzi ntaryamisha amafaranga ariko nk'iyi ibiri cyane cyane gare itangiye nk'ejo cyangwa ejo bundi mu myaka 3 indi mishinga yose yaba irangiye ntabwo biba byoroshye mu gihe umushinga udakora umunsi ku wundi ngo byare inyungu zatuma buri wese abona ikimuteza imbere umushinga aho ugeze ubu ngubu
umaze kudutwara miliyari hafi miliyari ebyiri kubera n'inyungu za banki zirimo. Bo aha mbona twari turi ni mu isoko rya Bishenyi, twari twasuye umuyobozi ushinzwe imigenekere y'isoko uri munsi kandi ari nawe wagize igitekerezo cyo gutangira cyo kurishinga. Twari twasuye abahutike acuruza ibintu bitandukanye, acuruza ibiribwa, abacuruza imyenda, gusura abakora ubukorikori budozi, abakora muri make ibikorwa bishobora guteza umuntu imbere. Tukaba rero dushimira ko twasuye n'umugabo kandi atugejeje ku bikorwa byiza biri kuzamura akarere ka Kamonyi muri rusange, akaba ibirimo amazi kubikurikirana ku buryo twagiye tubireba kandi birabagirira akamaro muri rusange. Twagira ngo namwe musoze mutubwira uko mwabonye uruzinduko twari twabasuyemo. Turabashima cyane kuba mwadusuye kandi mukabureba ibikorwa tumaze kugeraho n'ibyo duteganya kuzageraho. Icyo navuga nuko dukorana neza n'akarere ka Kamonyi, tukaba dukorana neza n'intara ndetse n'izindi nzego z'igihugu, kandi tukaba dushimiranya kuba Perezida wa Repubulika inama nziza aho aragira Abanyarwanda yo kwiteza imbere kugira ngo twese tujye mu cyiciro cy'abafite ubukungu aho kuguma mu cyiciro cy'abasabiriza nk'abandi birabura bo muri Afurika. Aba rero mbashimira cyane kandi nizera ko muzadukoreza ubuvugizi hari intege nkeya zikongerwa ku buryo kampani yacu Common Market yatera imbere, igihugu kigatera imbere, n'abaturarwanda batugana bose bagatera imbere. Murakoze.